ko mumeze neza cyane aho muri hose, niba udukurikiranye uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda, aho uri hose turagusuhuje kandi tuguha ikaze mu kiganiro cyacu cyiza cy'urukundo, cy'imibanire, aho ugenda ushobora gusobanukirwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibanga mu by'ukuri riri mu guhobera umukobwa ukunda. So niba uri umusore rero akaba wibaza se mu by'ukuri ndamutse mubi umukobwa nkunda ni byiza cyangwa se ntago ari byiza. Nyine uyu munsi ibyo tugiye kurebera hamwe ntucikwe kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'utwo tuntu ejo tutazaguca ugasanga mu by'ukuri uhumbye umukunzi cyangwa usubiza umukunzi kubera ako kantu utagakoze kandi ntacyo bitwaye, kara ari akantu keza kongera urukundo karyoha mu rukundo mukarushaho kunezerwa. So mbere na mbere ko dutangira rero ikiganiro cy'uyu munsi, niba uri mushya kuri Stati TV Show tuguhaye ikaze kandi tukwibutsa gufungura inzogera y'umutuku ariyo subscribe, ukandaho rimwe gusa nyuma ukandi like kuri mesha ya kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabyaprodinze. Please iyi video numara kuyibona kandi like, niba uca udakanze like ni ingenzi cyane kuri twebwe. So rero ibanga rya mbere burya riri mu guhobera umukobwa ukunda, niba uri umusore mu by'ukuri ibanga utaruzi riryoha cyane mu guhobera umukobwa ukunda. Akenshi umukobwa burya iyo umukunda ukamuhobera cyangwa se ukamuyambira biramunezeza cyane akaryoherwa n'urukundo, hahandi umukobwa mu by'ukuri tukinahura agitekereza umunsi wose cyangwa se niba ari nimugoroba mwari kumwe ukamuyambira. So biramushimisha cyane bikamunezeza, burya abakobwa bakunda abantu abasore babayambe cyangwa se babahobe, birabanezeza cyane bakakwishimira bakakunezererwa. Hahandi mu by'ukuri ni ikintu nyine ahora atekereza, ni ikintu ahora iyo agukumbuye akenshi akumbura icyo kintu. So aka ni akantu keza, ni akajeste keza ukoze mu rukundo ku buryo wa mukunzi wawe yongera kugira ibyiyumviro cyangwa se akakwishimira cyane. So rero niba uri umusore ubwo utakajya ugakora, so uyu munsi gatangira ugakore, hanyuma urebe ukuntu urukundo rwanyu ruryoha, umukunzi wawe yishima, nawe mu by'ukuri ukabona ko hari impinduka cyangwa se ari ikintu cyahindutse mu mubano wanyu. So hanyuma rero irindi banga rya kabiri riri mu guhobera umukobwa ukunda ni iringiri utaruzi. So ibanga rya kabiri rero akenshi umukunzi wawe bituma mu by'ukuri atagira stress cyangwa se uzareba kenshi nk'iyo umuntu afite stress. So ugasanga mu by'ukuri umuntu aramuhobeye kenshi nyine yumva mu by'ukuri atari wenyine, yumva hari ikintu kigabanutse, nyine yumva ko hari ikintu kiyongereye mu mubiri, niba afite stress zirashira. So akenshi rero niba uri kumvira n'umukunzi wawe ukabona ntiyishimye cyangwa se ntabwo anezerewe, so igakara ko kumuhobera cyangwa se kumuyambira biramunezeza cyane. Niba mu by'ukuri yari yarakaye cyangwa se atarameze neza atari muri situation nziza, so ariko iyo umuntu ahobeye nyine arongera akagaruka akishima, mu by'ukuri hari imisemburo uri gukangura mu mubiri cyangwa se hari ikindi kintu uri kuza mu mubiri we kidasanzwe. So rero niba uri umusore mu by'ukuri ufite umukunzi, ufite umukobwa ukunda, ako kantu karoroshye, ni akantu wakoresha kubwira ati baby please humiriza amaso nkubwire akantu. So agahumiriza amaso ugahita umuhobera, ni akantu karyoshye kandi gashobora mu by'ukuri gutuma amarangamutima y'umukobwa azamuka cyangwa se akomeza kugukunda, akomeza kugutekerezaho, akomeza kukwifuza, ahandi aba yumva mu by'ukuri ko uri umusore utandukanye, uri umusore mu by'ukuri w'inzozi ze cyangwa se ari we musore yari ategereje mu buzima bwe. So aka ni akantu koroshye kadasaba ibintu byinshi, kadasaba iminota myinshi, wakorera umukobwa akishima akanezerwa. So rero mbere y'uko tujya ku kintu cya gatatu, nanone irindi banga rya gatatu, niba uri mushya kuri Stati TV Show twibutse kanda subscribe, kandi like ndetse ugire no comment utubwire uko wabonye video yacu, bituma dukora cyane umunsi ku wundi. So rero iri banga rya gatatu ririmo umubiri umukobwa ukunda cyangwa se nyine umukobwa wiyumvamo, akenshi usanga akenshi iyo uhobeye wa mukobwa ukunda bizamura urukundo hagati yanyu. So niba ari n'amakimbirane ahari, niba ari n'ibintu bitameze neza hagati yanyu mu rukundo, akenshi iyo ukoresha aka kantu kumukarama kajeste kumuhobera, mu by'ukuri hari byinshi byongera mu rukundo, rwa rukundo rwanyu rurazamuka rukiyongera mukarushaho kuryoherwa n'urukundo. So rero ni ukuri ni akantu keza, nako n'irindi banga ririmo nyine
mu kuzana cyangwa se mu kuzamura urukundo rwanyu biciye mu guhoberana. So rero buri muntu wese, niba uri umusore ufite umukunzi cyangwa se nawe niba uri umukobwa mu by'ukuri ufite umukunzi mukundana, why not? Kuki watabikorera umusore ukunda nawe mu by'ukuri ujye umuhobera, cyangwa se umubwire uti wow, hari gift nshaka nihingi nifuza kuhobera. Ni akantu gato ukoze kandi mu by'ukuri ugakoresheje ariko ukanyuza muri tekinike nziza ku buryo wa mukobwa nawe uhobeye aryoherwa, cyangwa se yumva ari ikintu kidasanzwe, yumve kandi ubundi buryo bwose, cyangwa se ari akandi kantu kreye mu rukundo rwabo, mu mubano wanyu utakundaga gukora cyangwa se utakundaga gukoresha. So igara yo gukoresha akantu gashya cyangwa se kuzana izindi tekinike nshyashya mu rukundo rwanyu cyangwa se mu mubano wanyu, kugira ngo rwa rukundo rwanyu ruzamuke, rutere imbere, mugire ku bintu byinshi mu by'ukuri. So rero umuntu ukunda nta mpamvu yo kutamuhobera kugira ngo mushobore kuryoherwa n'urukundo. So hanyuma ikindi kintu nanone, irindi banga ririmo akenshi ririmo guhobera umukobwa ukunda, akenshi ni wa mukobwa mu by'ukuri nuko azahora agutekerezaho igihe cyose, niyo mwaba mutari kumwe uzahora mu bitekerezo bye iteka ryose. So rero ni akandi kantu ugomba kwiga cyangwa se gukora mu mubano wanyu. So rero ndabashimiye cyane mwe twabanye muri iyi videwo, wowe waba wareba igisigaro twagitangiye tukaba tugisozanyije, wakoze cyane. Kandi niba uri mushya kuri Esta TV Show, reka tukwibutse gukanda subscribe, ukande like ndetse kuri na share kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabya uploadinze. Ndabakunda cyane. Niba ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi ushaka kuduha, twandikire muri comment, ngenda mbasubiza umunsi ku wundi iyo mbonye ibyo mwanyandikiye. Kandi ndabakunda cyane. Thank you so much.